Witeka Mana nziza, tugize umugisha wo kongera kubumbura ijambo ryawe. Wabanje kutugira inama mu by'umuryango, kuko umuryango utameze neza ntibishoboka, ariko nanone urimo uranaduhumura amaso ngo tumenye aho igihe kigeze. Urimo urakora ku mitima yacu ukayihindura. Hari imbaraga yawe ikomeye irimo koroshya imitima yacu. Hari imbaraga yawe irimo gutuma ibyo uha agaciro natwe twatangiye kubiha agaciro, kandi ibyo urimo kutwereka bidafite agaciro kuri wowe natwe twatangiye kumva ko nta gaciro bifite. Uyu mwanya rero turifuza ko utubera umwigisha tukakubera abigishwa, kandi mwami turifuza ko ku musozo w'iki cyigisho utwigisha ubwenge, ukaduha imbaraga, kandi ukaduha n'ububasha bwo gutandukanya icyiza n'ikibi. Ngaho rero ikiganza cyawe uze ugishyire mu kiganza cyacu, kugira ngo muri uru rugendo rwo kwiga ibyanditswe byera tugiye gukora ntitugire intambwe n'imwe dutera tutari kumwe nawe, kandi ku musozo kwihana kuboneke mu ruhande rwacu, kandi gutanga umugisha biboneke ku ruhande rwawe. Tubisabye twizeye mu izina rya Yesu, amen. Inshuti z'Imana, muri uyu mugoroba tugiye kwiga n'icyigisho cyiza gifite insanganyamatsiko mubona hariya ivuga ngo ubushishozi bw'umunyamwuka mu kwirinda abanyamyuka. Icyambere wakwibaza ngo umunyamwuka ni muntu ki? Ese umunyamwuka ni umuntu utitira? Umunyamwuka ni umuntu ubona abantu agahita babwira uko ejo bari bambaye? Umunyamwuka ni umuntu wicara akareba abantu agahita avumbura abafite Imana n'abafite Satani? Oya, Bibiliya itugira inama nziza mu Baroma. Tujyane mu Baroma tubanze tumenye ngo ubundi umunyamwuka ni muntu ki. Umurongo wa 9 Abaroma igice cya 8. Ariko mwebwe ntimuri aba kamere, ahubwo muri ab'umwuka, niba umwuka w'Imana aba hehe? Aba murimo. Ubwo tugiye gutangira kureba ibimenyetso biranga umunyamwuka. Abantu benshi ujya kubona ukabona kubera ko umuntu yambara agatambaro, akambara n'ijipo ndende, akaba agenda ijwi yararinize, ujya kumva kubera ko akunda gusenga arira mu materaniro, ukajya kumva abantu baravuze batari kuriya mu mama ni umunyamwuka. Waba uri umuntu uri populaire ubabaye ukababara wakwishima ukishima, umuntu yarangiza agatavuga ati sha we ntukambeshye wori umunyamubiri sha. Ariko reka njye ikintu babwira, Imana yonyine niyo ifite umunzani ushobora gupimirwaho umunyamwuka cyangwa umunyamubiri. Ubu hasohotse hatangiye amadini y'abantu biyita abanyamwuka kubera amarangamutima n'ibimenyetso bagaragariza abantu ngo babajijishe, ariko nta wajijisha Imana. Umunyamwuka rero icyambere agomba kuba Imana, umwuka w'Imana atuye muri we. Ariko umuntu wese utagira umwuka wa Kristo ntabwo aba ari uwa Kristo. Niba Kristo aba muri mwe, nubwo umubiri uba upfuye uzize ibyaha, umwuka uba uri muzima kubwo gukiranuka. Ariko niba umwuka w'iyazuye Yesu aba muri mwe, iyazuye Kristo Yesu izazura n'imibiri yanyu ipfa kubwo umwuka wayo uba muri mwe. Amen. Iyo twakiriye umwuka wa Kristo, icyambere umwuka wa Kristo uratuzura, kuko tuba twarapfuye tuzize kamere n'ibyaha byacu. Ariko uwo mwuka wera uri muri twe ufite n'ububasha bwo kuzatuzura igihe Kristo azaba agize gute? Azaba agarutse. Nshuti zanjye, nuko rero bene data, turi mu mwenda ariko si uwa kamere y'umubiri yacu ngo dukurikize ibyayo, kuko niba mukurikiza ibya kamere y'umubiri muzapfa. Ariko nimwicisha umwuka ingeso za kamere muzagira gute? Muzarama. Nongere mbibutse ko umwuka wera niwe wica ingeso za kamere. Twagiye tugira ibintu tureka, twagiye twibomboreka, ikintu umuntu akaza akakubwira ati iki kintu kigaragara nabi kandi uri umubwiriza. Ikintu ukakireka kubera yuko uri umubwiriza, ariko utakiretse kuko uri umuntu w'Imana. Umuntu akaza akakureba ati umuntu w'umudiyakoni, umuntu uzaza ukubona uvuye kuvumba urwagwa hano hepfo, bigaragara nabi pe, bisa nabi. Ugahita umubwira uti ubwo bisa nabi ngize gute? Ndabiretse. Reka ngire ikintu babwira, umuntu wese umwuka wera ati
atishe ingeso za kamere muri we, n'ibintu yaparitse azabisubiraho byanga byakunda. Ndimo ndababwira umunyamwuka. Aha hantu mwigeze mwumva kuvuga izindi ndimi? Ahantu mwigeze mwumva gutitira kugeza aha tugeze? Mwuka wera yifitemo imbaraga zo kwica ingeso mbi. Igihe cyose uzabona umuntu akubeshya ngo ni umuhanuzi, umuntu akubeshya ngo ni apotre, ni bishopu, ugasanga umuntu arimo aranugwanugwaho gusambanya abagore b'abandi ku rusengero, ni umuntu w'umujura, ni umwesikoro, arimo arasopanya abantu, ariko wajya kubona ukabona amasaha runaka arageze, biteye ejo aratangira ati mujye mubikora ku bantu, ntimukabikore ku Mana. Imana irinjira ikarenga ingingo ikagera na hehe? No mu musokoro, ikamenya ibyo ukora n'ibyo ugambirira, ariko ibipimisha umwuka wayo. Bibiliya iratangaje, abayoborwa n'umwuka w'Imana bose nibo bana b'iki? B'Imana. Kuko mutahawe umwuka w'ububata ubasubiza mu bwoba, ahubwo mwahawe umwuka ubahindura abana b'Imana, udutakisha uti Aba Data. Umwuka w'Imana ubwe ahamanya n'umwuka wacu yuko turi abana b'iki? B'Imana. Igihe kiragera umwuka wera iyo yamaze gutura muri wowe, ageraho agacecekesha ibyifuzo bya kamere, yarangiza agacecekesha umutima ugushinja kutazarokoka. Mwuka w'Imana agatangira kwemeza umwuka wawe yuko uri umwana w'Imana, kandi ugatangira kugira ibyiringiro by'ubugingo bukize gute? Buhoraho. Iri jwi muba mwumva ritubwira ko tutazajya mu ijuru, iri jwi muba mwumva ridutungira urutoki ko turi babi, Mwuka w'Imana niwe ufite ububasha bwo kuricecekesha. Umuntu umeze gutya rero, kandi ubwo turi abana bayo, turi n'abaragwa, ndetse turi abaragwa b'Imana, turi abaragwanwa na Kristo, niba tubabarana nawe ngo duhanwe ubwiza nawe. Cyo nshaka kubabwira ngiki, urwo rugendo rwose tubonye yuko kugira ibyiringiro by'ubwami bw'Imana ni impano umwuka wera h'umunyabyaha. Icya kabiri, gucika ku ngeso ya kamere ni inshingano y'umwuka wera. Ikindi kandi, gutuma umuntu ashobora kuzazuka ubwo Yesu azaba agarutse ni inshingano y'umwuka w'Imana. Gucecekesha imitima iturega yuko tutazabona Imana ni inshingano ya mwuka wera. None mwuka wera bamuhinduriye inshingano, bamuhaye inshingano ziciriritse, iz'ingenzi barazimwima. Nshuti zanjye, muri uyu mugoroba ndagira ngo mbabwire impamvu dukeneye ubushishozi bw'umunyamwuka. Impamvu ni imwe. Hari igitekerezo ntekereza ko abenshi muri mwe muzi, kiboneka mu gitabo cya mbere cy'Abami igice cya 13. Ni umuhanuzi utumviye itegeko ry'Imana, wishwe n'intare. Imana yaramubwiye ngo haguruka ugende aho ngutuma. Imutuma ahantu, imubwira na message. Irangije iramubwira iti ariko witonde, kuryayo ntibyemewe, kurarayo ntibigize gute? Ntibyemewe. Umuhanuzi aragenda, ariko amaze gukora ibyo yagombaga gukora, umwami aramubwira ati wambabariye nkakugaburira tugatahana, kubona ufite urugendo rurerure. Umuhanuzi aravuga ati hoya, Imana yambwiye ngo sindye kandi singire gute? Sindare. Mu gihe umuhanuzi yari amaze gukora misiyo, atashye arimo gushima Imana, aserebura mu mutima yuko intsinzi y'Imana yagezweho, nibwo Satani yamurebye. Kenshi na kenshi iyo twamaze gukora ibyo twagombaga gukora, turimo kwishimira intsinzi, niho Satani ajya turimburira. Ibyo yagombaga gukora yabikoze, kutarya yabyanze no kutanywa yabyanze, aratashye. Arimo aragenda rero wenyine mu nzira, atekereza iby'Imana yamukoresheje n'uburemere bwabyo. Aho niho Satani yamufatiye. Bigiye kubona abona kubitanye n'umuhanuzi w'umusaza wigeze kuba umuhanuzi aragwa. Buriya rero umuntu wigeze kuba umuhanuzi akagwa, muzabyumva kuri Baramu, muzabyumva no kuri uyu, aba ari umuntu mubi cyane. Niyo mpamvu nagira ngo mbabwire, umuntu uzabona ukabona yigeze agera mu bintu by'Imana mu rwego rwo hejuru, yarangiza ukabona bivuyemo ahindutse ubisebya,
uwo muntu uzamwitondere, kuko yakujugunya mu butaka mu by'umwuka, yakwica akanagushyingura. Niwe muntu mubi. Mu gitabo cy'umugenzi, Mukristo arimo kuganira na mugenzi we, yaramubwiye ati uyu muntu witwa Magambo, mu bantu babi bose twahuye nabo niwe mubi. Umuntu watura iby'Imana kandi atazabujyamo, umuntu ugutoranyiriza akakubwira ati ngewe ubwami bw'Imana nzabujyamo, ahubwo mbwira tuganire iby'isi cyangwa iby'ijuru. Kandi Magambo umureba ari kure, ngo wabonaga ari umugenzi mwiza uri mu rugendo rujya i Siyoni, ukumva urifuza kugendana nawe, ariko ngo uko wagendaga umwegera, isura ye yagendaga igira gute? Ihinduka. Baje kumureba basanga niwe muntu mubi cyane. Icyo nagira mbabwire ngiki muri uyu mugoroba, uyu muhanuzi akubitanye n'uwo musaza. Uwo musaza yaramubwiye ati ngwino dusubirane imuhira ufungure. Murongo wa 16 w'igice cya 13 aramusubiza ati sinemererwa gusubiranayo nawe, ngo tujyane iwawe, kandi ino aha sindi busangirire nawe ibyo kurya, simpanywa n'amazi, kuko nabibwiwe n'ijambo ryande ry'Uwiteka. Umuhanuzi aravuze ati ngewe urimo uransaba gutahana nawe, ariko mfite ikintu cyitwa ijambo ry'Uwiteka. Iryo jambo ry'Uwiteka ryambujije kujyana nawe. Umuhanuzi w'umusaza aramureba, Satani aramubwira ati ubwo avuze ko ijambo ari ryo rimubujije, hita uvuga ko hari yerekwa rishyashya ryaje guhindura iki? Ijambo. Ngiki ikigeragezo tugiye guhura nacyo. Satani arabizi ko abadivantisti twasomye Bibiliya, Satani arabizi ko abadivantisti twasomye umwuka w'ubuhanuzi, Satani arabizi yuko uko ibintu bizatondekana tubizi, agiye kutwoherereza abantu bazakoresha amayerekwa, bajye batubwira ko Imana yahinduye ibyo yari yaravuze. Murongo wa 16 wa 18 nawe aramubwira ati nanjye ndi umuhanuzi nkawe, kandi marayika utumwe n'Uwiteka avuganye nanjye ati jya kumugarura umujyani wawe arye kandi anywe. Bibiliya yongeyeho ngo ariko yageraga gute? Yaramubeshyaga. Tugiye guhura n'abantu babeshyera Imana, ariko bitwa ko bagize gute? Bayikorera. Imana yambwiye ngo uyu mugabo wawe ntago mwari mukwiranye, ndetse Imana yakoresheje terimi ivuga ngo inkweto yataye yayo. None kandi urabizi neza, mama we ntabwo ujya ushwana n'umugabo mwabonye amafaranga? Turashwana. None se rimwe na rimwe iyo mugiranye ikibazo ubona agira umwuka wo kuza ngo mwumvikane? Oya rwose, yihagararaho n'umuheza nguni. None se ubona azagufasha iki mu by'Imana? Erega ndi hano kugufasha. Fatanya nanjye dusenge tumenye uwo wagombaga kubana nawe, kuko inkweto yataye iki? Turi kugeragezwa n'ikintu cyo kubeshyera Imana. Imana irambwiye ngo mama wowe, iruhande rwewe hari umwanzi, ariko Imana irambwiye ngo irabikemuye mu izina rya Yesu. Amena. Zana ituro nge kukwereka aho turijyana. Tugiye guhura n'abantu bavuga ko bakorera Imana. Icya kabiri kandi bavuga ko bafite ubutumwa bushyashya budashaje butanzwe n'Imana. Uyu muhanuzi yaravuze ati rero wa mugani, mu gitondo nahoranye nayo, duherukana neje amategeko, uko biri kose wabona Imana yagize gute? Wabona Imana yabihinduye. Nkaba mfite amakuru ya kera, amashyashya ntayafite. Reka mbabwire, Bibiliya iravuga ngo ngewe Uwiteka simpinduka. Nicyo gituma abahungu ba Yakobo mudashira. Abaheburayo 13 murongo wa 8, Bibiliya iravuga ngo Yesu Kristo ko yari arejo niko ari kandi ko azagira gute? Reka mbabwire, abanyamadini bagiye kubeshya abantu yuko ibintu Imana yari yaravuze kera yabihinduye, ariko Imana ibyo yavugiye muri Mose ntago Karuvari yabikuyeho. Oya, nukubeshya. Umuhanuzi arangije ati uyu ni ufite amakuru mashyashya. Umuntu wahuye na marayika, njewe nijwi numvaga gusa, noneho uyu yahuye na marayika, uyarandenze. Tugiye kugeragereshwa abantu bitwa ko baturenze mu by'Imana.
ujye wicara uvuga uti ngewe rero no gusenga ndasenga ngasinzirira mu bitotsi, n'ibintu byo gusoma Bibiliya ndasoma ngashiduka nasinziriye. Ubwo muye n'akana rero akaba ambwiye ko ahura n'Imana, ubwo ahuye nayo. Iki ni ikibazo gikomeye. Bibiliya ivuga ngo iki? Yaratashye ararya aranywa, amaze kunywa Imana ica muri wa muhanuzi w'ibinyoma, noneho ihita imubwira ngo uwo muntu muhanurire yuko ari bupfe. Yaragiye, intare igira gute? Intare iramwica. Intare imaze kumwica, ijambo ryaravuze ngo uwo muhanuzi wamugaruye mu nzira byumvise yuko wa muntu yapfuye, aravuga ati ni wa muntu w'Imana utumviye ijambo ryande ry'Uwiteka. Hagiye kuboneka abantu bitwa abantu b'Imana ariko badashaka kumvira ijambo ryande, ijambo ry'Imana. None se ni amadini angana iki yitwa yuko ari amadini y'Imana, ariko Bibiliya bakaba barayishyize ku ruhande, amategeko 10 y'Imana barashyize ku ruhande, barayobotse amayerekwa bakibagirwa yuko hazaza h'isi tuhafite muri Daniel n'ibyahishuwe. Hari ibintu maze guhaga kuri YouTube, ujya kubona ukabona umuntu wese yitangiriye itama, ubwo ngo ni umuhanuzi, ngo ibingibi ngo Imana ngo yambwiye ngo nimbivuge ngo ninshake mve. Wajya kureba ukabona ngo Imana ngo yamweretse ngo amazi asonga ameze ngo nk'umugezi, ngo abantu bagenda bayambuka, ngo musengere igihugu cyane. Yesu yavuze ngo iki? No hasi amahanga azagira gute? Azababara, ishyanga rizatera iki? Irindi shyanga. Ibintu byo gushaka ubuhanuzi bwo kwihakirizwa no gushakisha imirire, ibyo bintu abantu nibabivemo. Abantu nibareke kubeshyera umwuka wera, abantu nibareke kubeshyera marayika ngo yazanye amahame anyuranye n'ay'Imana. Reka ngiye ikintu mbabwira inshuti zanjye, murebe mu byahishuwe 19, marayika ntashobora guhindura ibintu Imana yashyizeho, ntago bibaho, ntago bibaho rwose. Yohana ahuye na marayika wajyaga amusobanurira, marayika wajya gusobanurira Yohana ahuye nawe, ibyahishuwe 19 umurongo wa 10. Yohana arangije arandika ngo nikubitira hasi imbere y'ibirenge bye kumuramya, ariko arambwira ati reka da, ndi imbata mugenzi wawe kandi ndi mugenzi wa bene so bafite guhamya kwa Yesu. Imana aba ariyo usenga, kuko guhamya kwa Yesu ari umwuka w'iki? Ubuhanuzi. Uyu ni marayika w'umuhanga wajya gusobanurira Yohana, wasobanuye igitabo cy'ibyahishuwe. Uyu mumarayika yabwiye Yohana ngo njyewe ndi mugenzi wa bene so bashaka kumvira iby'Imana igira gute? Ibategeka. Marayika yaje arambwira mu gitondo rero, hari ukuntu narindi muri dushe, ngiye kubona mbona mu nguni ya dushe haje akantu k'urumuri, ngiye kumva numva urwo rumuri havuzemo ijwi rirambwira ngo uyu munsi uri bwunguke. Ndagenda ndacuruza, ariko Imana iratangaje cyane. Uzi ko amafaranga nungutse marayika yambwiye ndi muri dushe? Murabona abamarayika b'Imana barimo koherezwa kubera impamvu z'amafaranga. Bibiliya iravuga ngo abamarayika ni imyuka itumwa gukorera abazaragwa iki? Agakiza. Abamarayika bafite inshingano 3 z'ingenzi. Iya mbere ni ukudufasha gusobanukirwa ibyanditswe, iya kabiri ni ukurinda imibiri yacu, iya gatatu ni ukubungabunga ubuzima bwacu no kutwihanganira badutoza, kandi barangiza ibigendanye n'agakiza bakatuba hafi. Nshuti zanjye, nagira ngo tumaze kumva umunyamwuka, twinjire mu bushishozi bukenewe umunyamwuka agomba gukoresha mu kwirinda abanyamyuka. Mwuka w'Imana ni umwe. Bibiliya mu Befeso ivuga ngo iki? Hariho kwizera kumwe, hariho umwami umwe, hakabaho n'iki? Byanga byakunda, iyo ibintu byamaze kuba byinshi ntabwo biba bikiri iby'Imana. Mu rwandiko rwa mbere rwa Timoteyo igice cya 4, Bibiliya iravuga ngo ariko umwuka avuga yeruye ati mu bihe bizaza bamwe bazagwa bave mu byizerwa, ibyizerwa bazabivanwamo n'iki?
nubwo twirirwa twiga ngo abantu ngo bazakena ngo amafaranga bakure mu gakiza, ariko ikintu ijuru ryeruye kizatwara abantu benshi nuko abantu bazava mu byizerwa bite ku myuka iyobya n'inyigisho zigendanye n'iyo myuka zizitwa inyigisho z'abaki z'abadayimoni. Inyigisho z'abadayimoni ubu zirahari zaratangiye. Ejo bundi nari ndimo kumva umuntu barimo kumubwira ngo hari igitabo ngo cya Henoki, ngo Bibiliya ngo ntago yuzuye, ngo hari ikindi gitabo bavumbuye. Ukumva undi arakubwiye ati rero hari igitabo kirimo abantu nyine abandi bavandimwe ba Yesu, buriya ngo Yesu yari afite abavandimwe benshi, ariko ngo bakanashyiramo ngo n'umuntu ngo wari inshuti ya Yesu. Hari ibintu barimo gukora by'ubupagani byo gusebya umwami Yesu, ariko ibyo bintu hari idini rimwe rishinzwe gusohora ibitabo bikitwa ngo ni ibitabo byatoraguwe. Inyigisho z'abadayimoni rero zirimo zirahimbwa kandi zarabonetse. Nshuti zanjye, abantu bazaba bayobejwe n'uburyarya bw'abigisha b'abanyabinyoma. Ariko abo bigisha b'abanyabinyoma Bibiliya ntiyavuze ko bazaba ubarebesha amaso ukabavumbura. Bibiliya iravuga ngo bazaba bayobejwe n'uburyarya bw'abigisha b'abanyabinyoma bafite inkovu z'ibyaha ku mugaragaro. Nibyo simwe mbaza? Yes. Mfite umuntu wo muri famiye bashyizemo kano kantu kakuma k'umutima gafasha umutima gutera, ariko muramutse murimo kuganira ntiwamenya ko agize gute agafite. Buriya umutima ni ikintu kiri kure. Satani azakoresha tekinike, haboneka abantu b'abavuga butumwa bazaza baza Satani kuko azibi harimo kugucishamo, abohereze baze bakugweho mu gihe nyacyo bakeneye. Ube warayishwana na madamu wawe, ujye kubona ubona umuntu mu gitondo arinjiye, Imana irambwiye ngo bibaye ngombwa ko nzaha. Narangiza ababwira atari ko kumwuka wera arimo kumbwira ko hano nta kumvikana guhari. Umugabo ahite yihagararaho, umudamu avuga ati mbivuga, Imana irakoze kukohereza, wagira ngo wabimenye. Uzaza uhura n'ikibazo cy'ubukene mu kazi, igihombo gihari kigaragara, hari amafaranga Rwanda Revenue irimo kugukurikirana utazi nuko yagiye, ibihombo, abakurimo amadeni, banke zamanitse amazina yawe. Ujye kubona ubona umuntu araje arakubwiye ati Imana irambwiye ngo nze, kandi ikintu ngiye kugukorera ntuzakibagirwe, witeguye kuzazana ituro n'ibikemuka? Yego. Agahita akubwira ngo Imana irambwiye ngo genda ufunge umwuka ubireke. Ukagenda ugafunga umwuka, warangiza ibintu ukabireka ugatuza, wazajya kubona ukabona ibintu birongeye bisubiye mu buryo. Agahita akubwira ati sinakubwiye igisubizo, ubundi udafunze umwuka wabigenza ute? Urimo amadeni, banki yazamuye amafoto, Rwanda Revenue irimo iragushinja amafaranga y'imisoro utatanze, abakozi abari bafite amakonte bayajyanye, umwana wawe nawe yakozemo ariba. Ubundi udafunze umwuka ikindi kintu wakora niki? Dawidi yari umuhanga, yakoze ikosa, Imana imubwira ibintu atoranyamo, iramubwira iti rero hitamo mugiga sinzi n'ibindi bintu Imana yamubwiye. Dawidi arabireba abona ni bibi, arangije abwira Imana ati ntumbwiye guhitamo muri ibyo bintu bitatu? Imana iti yego. Dawidi arangije ahimba ikindi kintu cya kane. Icya kane yahimbye ni ikihe? Yabwiye Imana ati ibyo byose umbwiye mpisemo kugwa mu biganza byawe. Hari icyo Dawidi yabaye? Nuramuka ubonye isi ikweretse ko amahitamo ari atatu, jya ugerageza kubwo kwizera uhimbe amahitamo ya kangahe? Ya kane. Nshuti zanjye, aba bigisha bafite inkovu z'ibyaha, azaza afata umugore amuganiriza, amubwira ati madamu usa neza nuko wabanye n'umugabo ugucupiza, ntabwo azi agaciro kawe, imboga zibona abana, ariko ndagusengera tu. Kandi koko nyuma y'amezi usanga umugore arimo aragira gute? Arimo arasengerwa. Uwababwira ibirego biri muri RIB by'abapasitoro, ababishopu n'abaki ku madosiye y'abagore b'abandi no kwiba imitungo yo mu zindi ngo.
ariko Bibiliya yari yarabivuze. Kubera iki? Umuntu udafite ububasha bwo kubana n'Imana ngo imwereke imuvumburisha abantu baje bamusanga, azaza yisanga amateka yanze. Ijambo ry'Imana riratangaje. Mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya 4 umurongo wa mbere, Bibiliya iratubwira ngo bakundwa, ntimwizere imyuka yose, ahubwo mugerageze imyuka ko yavuye ku Mana, kuko abahanuzi b'ibinyoma benshi badutse bakaza hehe mwisi. Mu bintu byaduka mu minsi y'imperuka tugomba kwicara tukiga neza. Tugomba no kumenya umwaduko w'aba bantu bitwa abahanuzi b'iki b'ibinyoma. Badutse baturutse, bazanywe n'iki? Ni igiki kibaranga? Ese ubundi kuki aba bantu badutse ubu? Kuki abantu basenze mu bapentikoti muri za 87? Ko kakajagari katabagaho? Ese kuki abantu basengaga muri za 89 araba Batista? Kuki kakajagari katabagaho? Kuki habonetse umwaduko wabo? Nuko turi kwiherezo ry'ibihe. Aba bantu n'amadini ntazabarokoka. Uzi mu madini yo hanze yutangiye ugatsepfura, ugatangira uti Imana inyeretse ko ubukwe nta mugisha, mbonye umuyaga umwe w'umutukuza n'umuyaga w'umweru uraza, uw'umutuku uganza umweru, bahita bavuga ati ubukwe burapfuye tu. Abari abantu baraho, uba waramurebye mu mibyizi ukamupfumbatisha bitanu ukamubwira uti uriya mukobwa baramuntwaye bwice. Pastor akahamagara umuhanuzi ati ibyo bintu biri seriye. Umuhanuzi ati ahubwo ni mubireba nabi, Imana iratwica twese tumare. Pastor ati sinkibushingiye. Reka ngire ikintu mbabwira. Amagambo ateye ubwoba ni amagambo ari muri Yeremiya 23. Yeremiya 23. Muri uyu mugoroba abantu b'Imana mukeneye gukuza imyumvire yanyu. Imana irimo iravuga amagambo akomeye ku murongo wa 25 w'igice cya Yeremiya 23. Numvise iby'abahanuzi bavuze, bahanurira ibinyoma mu izina ryanjye ngo nareretswe. Ibyo bizahereza he kuba mu mitima y'abahanuzi? Bahanura ibinyoma. Abahanuzi bahanura ibihimbano by'imitima yabo ibeshya. Bigira inama yo kumuza abantu banjye izina ryanjye. Barotorera umuntu wese mugenzi we ibyo beretswe mu nzozi. Tekinike yari iriho mu gihe cya Yeremiya, inzara imaze gukubita abahanuzi, barabaye abesikora Imana itagikorana nabo. Bararebaga bagashaka ukuntu bavuga ngo neretswe inzozi zawe zigendanye na kanaka. Ugahita umubwira uti ndaza kuza ubimbwire neza. Uriho murahura, iyo batakubwiye yuko umuturanyi wawe akugendaho bakubwira ko ari mwene wanyu. Ubu babibye ikintu cyitwa urwango mu bantu, kugira ngo ubu nta muntu ukizera umuntu. Nta muntu ukijya kwa muganga ngo agenda atuje. Agiye kwa muganga umuntu arambwira atari ko ibintu urwaye ndumva bidasobanutse, mukozi w'Imana wakwiyejeje. Undi muntu yari ari muri Amerika arambwira ngo yeretswe mpfa. Ariko umva twaragowe pe. Imana yanyeretse upfa. Amana ubutumwa ngo bw'umuyobozi w'itorero ngo tuzapfana ngo nzagende murebe. Ndamubaza se ujya werekwa byenye? Wati cyane sinjya mpusha. Nubwo ndagiye nyine. Ntago yongeye kumpamagara. Ariko yari amayeri yo kugira ngo ubwo buhanuzi buntera ubwoba, nibumara kuntera ubwoba mve mu byimbo, noneho nje kureba na wa muyobozi, kuko yari yashatse uwo muyobozi uko azamugeraho agira gute, arabibura. N'abantu babesikoro. Nshuti zanjye, twe ntago tubeshejweho n'amayerekwa y'abantu, tubeshejweho n'urukundo Imana igira gute, idukunda. Ntabwo tubeshejweho nuko tudaturanye n'abarozi, tubeshejweho nuko abamarayika b'Imana bagikanuye. Ubu bagiye kubabikamo ubwoba kugira ngo muve mu byimbo. Umuntu arakureba agahita akubwira ati ikirenge munsi urimo urumvamo umuriro uti cyane. Ati n'urutugu rukakurya uti cyane. Ati hari umuntu biherutse kwica. Ugahita kwihagararaho ubwo ikoti rihita rikubana rinini.
none mbigenze icyakora dore inama, kwa muganga urushinge rumwe urahita upfa. None se niba nari bujye kwa muganga ko nari mfite randevu, buyiretse wabona ari randevu yo gupfa. Erega Imana iranzanye nuko Imana itabara. Hari umukecuru hano hepfo nubwo utamuzi, ngwino nkujyaneyo. Ibintu by'ubudive no kwihagararaho bishyire hasi ngufashe. Ariko koko bigusaba kubishyira hasi, yego rwose. Nshuti zanjye, Bibiliya iti mwirinde abahanuzi b'ibinyoma bazaho muri basa n'intama ariko imbere ari amasega. Reka twihute, turimo kwirebera ubuhanuzi. Igihe cya Martin Luther, hari abagabo babiri mu mateka mukeneye kuziga. Uwa mbere ni umugabo witwa Martin Luther, wafashe Bibiliya arayisoma, ari umupadiri, afata umwanzuro avumbura ko Kiliziya yayobye. Mu minsi mike yavumbuye yagaragaje amakosa 95. Umunsi umwe amaze kubwiriza mu Kiliziya, ayamanika ku muryango wa Kiliziya. Ntago yashakaga gukura abantu muri Kiliziya ngo abajyane, nta mutima wo gushinga idini yari afite. Abantu b'iki gihe nibo mushwana kukana gahita kubwira ati ngenda kunzwe hano ngiye nanajyana abantu banjye. Abantu bawe wakuye ko abantu ari ab'Imana. Yahamagaye abayobozi bamuyobora arababwira ati iminsi mike nsomye Bibiliya, ibi bintu 95 ndimo ndasaba Imana ngo ime n'umwanya nkomeze, ariko niba iminsi mike maze mbonye amakosa 95 ya Bibiliya y'ibintu mwinshi, mushaka ukuntu mubigarura mu buryo. Baramubwiye bati twebwe ntago tujya duhinduka, ahubwo dusaba uwo duhanganye ko ari ugira gute uhinduka. Arabwira ati ntago byakunda. Uyu mugabo abantu bakunze Bibiliya, bakunze inyigisho ze. Kiliziya yararebye ishaka ukuntu izabagarura biranga, ariko kubera ko abenshi muri bo bari abantu bayoborwa n'amarangamutima kurusha kuyoborwa n'ibyanditswe, Martin Luther yarasomaga. Melanchthon bari kumwe yari umusomyi, ariko bari bafite abafana babagenda inyuma batagira umwanya wo gusoma, ahubwo bafana bo babwiriza bo hejuru. Natwe turabafite. Allo, mwaramutse. Komera muntu w'Imana. Rega twagize umugisha wo kuba tubafite. None rero nahuye n'ikigeragezo pe, ariko byanyobeye mfata uwe mwanzuro. Buriya rero wowe simbizi, sinzi uko nabivuga, ariko ntugire ngo nukugushyira hejuru uri nk'Imana yanjye. Buriya hari nakuntu nigeze gufata umwanzuro ubimfashijemo bibyara umusaruro. Nyine umva, reka ngi ikintu mbwira, nshakira umwanzuro nje nawubuze. Mubwiriza arangiza ati ndaje nkurebere, ukurikije ibyanditswe biravuga gutya ariko bikanavuga gutya, njewe ari nje wowe nafata uyu mwanzuro. Urakoze rwose, Imana iguha umugisha, Imana igiba turindira rwose. Martin Luther yari afite abantu bameze gutyo. Ubu Protestani bwatangiranye n'abantu benshi badashaka kwishakashakira mu byanditswe, ahubwo bayoborwa n'amarangamutima bakunda ibintu bishyushye. Uyu Martin Luther yagiye kumva, yumva mu bantu bamuri inyuma hatangiye kubonekamo abantu bavuga ngo bareretswe, abantu bitigisa bageze gute, biramucanga, ayoberwa umwuka wari uvuye. Ariko iri ryari ishuri ryateguwe n'abajesuite igihe kirekire, kuko bo bari bafite icyigisho cyitwa imyitozo ya roho. Ubwo buryo bwakoreshejwe nibwo bwanyanyagiye muri aya madini y'abarokore, uretse ko nta nitandukanira, ibintu byose bisigaye bisa, ibintu bisigaye bisa. Uwo ni umugabo bita Martin Luther. Uriya mugabo wundi ndimo kubereka uri iruhande rwe yitwa William Miller. William Miller uyu niwe watangije imyumvire n'imitekerereze yo gufata amadini ya Giprotestani bakiga ubuhanuzi. Ubundi barabutinyaga, n'uyu munsi kandi uzabirebe. Iyo ugiye kubabwira uti tugiye kwiga Daniel, mupasitoro wabo ahita kwegera atakubwira ati ibyo bintu by'ibisimba n'ibyo bintu by'imiyaga wabivuyemo, kwigishiriza ibitangaza bya Yesu.
William Mireri yatangije amatsinda y'abadivaniste, ayubakira ku gusoma. Ababwira ko amarangamutima bari basanganywe mu madini ya giprotestani babagamo bakwiye kuyashyira hasi, ijambo ry'Imana akaba ari ryo ribayobora. Ariko nawe amaze kugera imbere gato yakubitanye n'igitero cy'abantu b'amarangamutima, abantu bafite ubwaka, bakunda kugaragaza ko Imana ibavugiyemo mu buryo budasobanutse, akakubwira uburyo arimo kureba ibintu kuri kiriya kibambasi twese turimo kureba, wakakubwira ati ibi nibi ntabyo urimo kureba, ukamubwira ati ko ntabibona, ati uri umunyamubiri. Ariko reka ubuhamya bwabo mbusome mu gitabo cy'Intambara Ikomeye. Intambara Ikomeye page 398 haranditswe ngo William Mireri nta mpuhwe yagiriraga iyo mikorere yaganishaga ku bwaka. Kimwe na Luteri yavuze ko umwuka wose ugomba gusuzumwa n'ijambo ry'iki ry'Imana. Mireri yaravuze ati muri iyi minsi yacu umwanzi Satani afite ubutware bukomeye ku ntekerezo z'abantu bamwe. Hari abantu Satani yamaze gukontorora mu mitekerereze. None se twamenya dute umwuka ubakoresha uwo ari wo? Bibiliya irasubiza iti muzabamenyera ku mbuto zabo. Hariho imyuka myinshi yadutse ku isi kandi dusabwa kugenzura imyuka. Umwuka wose utadutera kubaho twirinda, dukiranuka kandi twubaha Imana muri iyi si ya none, ntabwo wari umwuka wa Kristo. Umwuka wera yigisha abantu kwirinda, bakamenya ibyo barya n'ibyo batagira gute batarya, ibyo bambara n'ibyo batambara, aho bajya n'aho batari bujye, aho bari busengere n'aho batasengera, ibyo bizera n'ibyo batakwizera. Ni inshingano ya mwuka wera. Ikindi kandi gukiranuka, mwuka wera ari mu muntu ntashobora kumwemeza yuko intambwe yateye zarangiye, ageze ahantu Satani atamurasa imyambi. Abantu benshi muri twe bibwira ko ari abantu bejejwe, bakurikiza imigenzo y'abantu, kandi uko bigaragara ntabwo banazi ukuri nk'uko abatejejwe nabo bameze. Umuntu nta Bibiliya azi, nta mwanya wo gusenga agira ngo yige ijambo ry'Imana, ahubwo arimo arakubwira ngo Imana ngo ivugana nawe publicoma. Yego, agahita atangira ati mube muririmba, bakaririmba, abari kuri senta akabwira ati mwe mukubita bya bindi akitera hejuru, yarangiza agatabwira ati umwuka araje rero, akazaza ava nka ku ruhimbi agasimbuka agakora siporo akagwa hasi. Ejo bundi noneho nabonye uwirukanka mu rusengero, hari undi wo muri Kenya noneho usigaye uririmba, agasimbuka akajya hejuru y'ihema, agahanuka, agafata abantu agaterura akazunguza akajugunya mu cyondo, abantu bagakamera barimo gukoma amashyi ngo umwuka niwe urimo kugira gute. Ariko umwuka wera utuma umuntu yikaraga, agakaraga ijosi, agatega umuntu akamutsindagira mu cyondo. Umuntu akarya impapuro za Bibiliya ngo arimo ararya ijambo ry'Imana. Paje ya mbere, paje ya kabiri, akanuye amaso yabaye umweru. Abantu barangiza bati nyamara Bibiliya mwarayibuze, none dore Imana irimo iraduhana. Reka ngire ikintu mbabwira, Imana igiye gukubita itababariye abantu bayibeshyera ngo yabavugiyemo. Ariko Imana izakubita itababariye n'abantu bafite ijambo ryayo bakarishyira ku ruhande, bagashaka kuyoborwa n'amayerekwa. Icyabaye ni iki kuri ya paje? Ariko wagira uti umuntu ashobora kuba ari mu buyobe nyamara akibwira ko ari mu kuri. Intambara Ikomeye paje 398. None sibyo ni ibiki? Twasubiza yuko mwuka w'Imana n'ijambo ryayo bitavuguruzanya. Niba umuntu yigenzuje ijambo ry'Imana maze akabona ari mahwi rwose ahuje n'ijambo ry'Imana ryose, ubwo nibwo yakwizera ko afite iki ukuri.
none umuntu arimo arakubwira ngo Imana ngo yamweretse, ukamaze uti se bite by'amategeko, ati toka satani kwa jina la Yesu. Ukamwira uti bite by'ijambo ry'Imana, agatavuga ati ibyo bintu by'amagambo twe ntitukiyoborwa n'inyuguti, nta nubwo turi abafarisayo. Abafarisayo nabo barushaka gufata ijambo ry'Imana mu mutwe, ariko n'ubundi byarangiye Yesu bamwishe. Ibintu by'ibisomo bya Bibiliya rero mubindinde, icy'ingenzi nuko umwuka agira gute ambwira. Uwo ni wo mutego ubu protestani bwaguyemo guturuka mu gihe cya Martin Luther. Uwo mutego abadivantisti bari bagiye kugwamo ariko barawusimbuka mu gihe cya William Miller, ariko Satani yavuze ko azongera akabigarura. Ntabwo Imana ishimishwa n'imikorere nk'iyo, kandi yabisobanuye mu buryo bwumvikana uko kwihutira kumenya ibyahazaza. Kuko buriya aba bantu b'abahanuzi b'ibinyoma, ibi bintu bavuga ngo ni umwuka nguje ngo aje kuvuga ngo hazaza, ni tekinike ya Satani. Muri iki gitabo cyitwa Abakurambere n'Abahanuzi handitswemo neza yuko uko kwihutira kumenya ibyahazaza bigaragaza kutizera Imana, kandi bikingurira umutima kwakira ibyongorerano by'umushukanyi. Ariko ubundi uko ndimo gucuruza turi muri 2025 nkaba mbona ibintu bigenda byanga, wahamagara umuntu w'Imana nkamubaza niba 2027 nzaba nkiri umucuruzi. Uyu mugabo ko tumaranye umwaka nkabona arimo kuncanga, yari yarampishe ububi bwe. Wahamagara umuntu w'Imana akambwira ubundi uyu mugabo tuzarambana, nkomeze mbyara abana cyangwa mbireke nigendere cyangwa ndimo ndapfusha igihubuza. Iyo ushatse kumenya hazaza, ukaba aho hazaza utahashakiye ku Mana yawe ngo urindisha hazaza hawe Imana, ubuhaye Satani amahirwe. Kubera iki? Satani ntabwo ahita akubwira hazaza, ahita akubwira ko ahahise hawe abantu batazi wagize gute ahaza. Reka mbaho urugero. Sawuli yagiye ku mupfumu, akigerayo yari yiyoberanyije pe, yiyambitse n'ibintu kugira ngo atagaragaza ko ari umwami. Umupfumu aramwitegereza aramubwira ati wambeshe uri Sawuli. Sawuli arangije ati ndiwe, ariko noneho aho ngeze ndagukeneye mpa serivisi. Ibiryo bya nyuma Sawuli yariye yabiririye ku mupfumu. Umutwe wa nyuma wa Sawuli wamanitswe mu bihugu by'amahanga kubwo kutiringira Imana. Sawuli yari asanzwe ajya ku rugamba akabona ari bupfe, ariko Imana ikamucira icyanzu. Dawidi yahoraga abona azapfa, ndetse rimwe na rimwe abasirikare ba Sawuli baba maneko bajyaga bamusanga mu rutare, ariko yarangiza akabwira Imana ati Imana niba wantanze ndi bupfe, ariko niba utantanze ntacyo ndi bube. Yajya kubona akabona barungurutse mu rutare ntibamureba, kandi wagize gute abareba bagasohoka. Niyo mpamvu Dawidi muri Zaburi huzuyemo amagambo avuga ngo Uwiteka ni igitare kirekire kigira gute kinkingira. Nshuti zanjye, iyo ushatse ugize amatsiko y'ahazaza, Satani arabanza akakwegera. Ni amagambo ari mu Bakurambere n'Abahanuzi. Satani atera abantu kujya gushaka abafite imyuka y'abadayimoni, kandi kubwo guhishura ibintu bihishwe byo mu gihe cyashize, atuma abantu biringira ubushobozi bwe bwo kuvuga ibizagira gute ibizaba. Kubera ko ibintu byahise byose byawe, amanyanga yawe n'amatekinike yawe n'ubugome bwawe cyangwa ibindi bintu abantu bakugiriye ukabigira ibanga, n'ubundi Satani wagufashije kandi agafasha abo bantu kubikora niwe ububizi. Ntabwo ari ibintu bikomeye kuba Satani yafata umukozi we akamubwira ibintu bye. Rero icyo bakora ni kimwe, tatangira akakubwira ati mada, si wowe wari ufite umwana urwaye, umwana akavurirwa naha? Yego. Harya umugabo wawe ntiyari ameze gutya na gutya bikagenda gutya? Uti ni njyewe. Humura rero n'ahazaza ndaje mpakubwire. Ayo matsiko y'ahahise y'ahazaza Satani yubakira kuhashize uzi, nta wundi muntu ugize gute uzi. Nshuti zanjye, minota yacu ni mikeya, ariko nagira ngo mbabwire ikintu gikomeye. Uyu munsi wa none hari ikibazo gikomeye cyane cyo kumenya ngo iyi myuka yavuye he. Ariko mu buhanuzi ijambo ry'Imana ritwereka ko niyerekwa rimwe
muhanuzikazi yeretswe Ellen G. White yeretswe inkomoko y'umwuka ndetse n'imyuka. Ni mu gitabo Inyandiko z'ibanze. Nabonye intebe y'ubwami ari mu iyerekwa. Nabonye intebe y'ubwami kandi kuri iyo ntebe hari hicaye data wa twese n'umwana. Nitegereje mu maso ha Yesu nishimira uko ari uw'igikundiro. Sinashoboraga kwitegereza mu maso ha data wa twese. Ndi kuri page ya 64 cyane urabagirana. Nabajije Yesu niba data wa twese ameze nka Yesu ubwe. Yambwiye ko bameze kimwe ariko ko ntashobora kumwitegereza. Yesu yarambwiye ati uramutse urebye ubwiza bwa data wa twese ntiwakongera kubaho. Bivuze ngo ntago tubasha kureba Imana ariko twahawe promosiyo yo kurebera Imana muri Yesu Kristo. Uwo niwe shusho y'Imana itagize gute itagaragara. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo umbonye Filipo ntukigore, umbonye ababonye nde? Abonye data. Ishyanga imbere y'intebe y'ubwami nahabonye ishyanga ry'abategereje kugaruka kwa Yesu. Harimo itorero n'abisi imbere aho. Nabonye amatsinda abiri. Rimwe ryacaga bugufi imbere y'iyo ntebe y'ubwami ribyishimiye, mu gihe irindi tsinda ryahagararaga ritabyishimiye habe no kubyitaho. Abari bubamye imbere y'intebe y'ubwami barasengaga kandi batumbira Yesu. Yesu nawe yahangaga amaso agasa naho amwinginga. Umucyo wavaga kuri data wa twese ukajya ku mwana kandi ukava ku mwana werekera kuri rya tsinda ryasengaga. Ubwo naje kubona umucyo umurika cyane uturutse kuri data ujya ku mwana kandi uva kuri mwana maze usakara kuri ba bantu. Amagambo ni menshi ariko aho nashakaga ni hariya. Nimureba neza nabonye data wa twese ahaguruka kuri ya ntebe y'ubwami maze agendera mu igare ryaka umuriro ajya hera cyane inyuma y'umwenda ukingiriza nuko aricara. Maze Yesu ahaguruka ku ntebe y'ubwami kandi benshi mu bari bunamye imbere y'iyo ntebe bahagurukanye nawe, abenshi ariko hari n'abasigaye. Yesu amaze guhaguruka sinigeze mbona n'umurasire umwe w'umucyo uvuye kuri Yesu ngo ugere kuri ya mbaga itari ifite icyo yitayeho. Nta muntu n'umwe uzahabwa imbaraga y'umwuka wera adafite icyo agize gute yitayeho. Icyabaye ni iki? Iyo mbaga isigara mu mwijima w'icuraburindi. Abahagurutse igihe Yesu nawe yahagurukaga bakomeje guhanga amaso yabo kuri we ubwo yavaga ku ntebe y'ubwami maze akajya hanze ku ntera ngufi. Bahageze Yesu yazamuye ukuboko kwe kw'iburyo maze twumva ijwi rye ryiza rivuga riti mutegereze hano ngiye kwa data guhabwa ubwami, ntimwanduze imyambaro yanyu. Ngiri itegeko rikomeye Yesu yasize. Nakoresheje imbaraga zose Karuvari kugira ngo mbadodere umwenda. Icyo mugiye gukora ni kimwe, ntimwanduze imyambaro yanyu. Kandi mu kanya gato cyane nzagaruka mvuye mu bukwe maze mbajyane iwanjye. Nuko igare rigoswe n'igicu rifite inziga zimeze nk'umuriro ugurumana rikikijwe n'abamarayika rizaho Yesu yarari. Yesu yuriye iryo gare maze rimujyana hera cyane, ari naho data wa twese yari yicaye. Aho niho nabonye Yesu umutambyi mukuru. Abahagurukanye na Yesu bashoboraga gushyira ibyiringiro byabo kuri we aho yari arahera cyane kandi bagasenga bagira bati data duhe mwuka wawe. Bagisenga batyo Yesu yabahumekeragaho umwuka wera kandi muri uko guhumeka hari mu mucyo, hari imbaraga, hari urukundo rwinshi, hari ibyishimo, hari n'amahoro. Amen. Umwuka Yesu yatanze arahera cyane ufite ibintu bitanu. Uyu mwuka yawuhaye abategereje, abantu bari ku isi bategereje ko agaruka, basigaye bafite amategeko yo kurinda imyenda ngo itandura. Aba bantu nibo bahawe uyu mwuka. Murebe rero ukuntu Satani nawe ari umuhanga. Ndagira ngo mbabaze, harya Yesu uyu munsi arahera cyangwa arahera cyane? Ndashaka kubabaza, niba arahera cyane akaba arimo gutanga umwuka uva hera cyane, uwo mwuka urimo urajya
mu batajyanye nawe ahera cyane cyangwa abajyanye nawe ahera cyane nibo barimo guhabwa umwuka. Iki ni ikimenyetso cy'uko umwuka w'Imana ari muri iri torero. Ahubwo ikibazo, umwuka w'Imana uri muri iri torero tuwugera ku munzani w'i Babuloni. None se ko mbona badatitira, ubu se umwuka yaba hari? Narabona bazura umuntu twagiye gushyingura. Umwuka yaba hari? Jewe sindanabona n'umuntu uhagurutse umuntu ngo amubwire ibyaha yakoze mu kwezi kwa kabiri. Umwuka ni ukuvuga ngo ni ikosa rikomeye gufata itorero ry'Imana ukaripimisha iminzani y'i Babuloni. Amagambo nisomeye neza mu biba mu minsi imeruka, haranditswe ngo itorero ry'Imana ripimirwa ku minzani yo mu buturo bwera. Wishaka yuko akajagari n'akavuyo ubona hariya ukabona hano ngo wemeze ko umwuka hari. Umwuka arahari kuko twe twimukanye na Yesu ava hera ajya hera cyane, kandi umwuka arimo kuduha, muri uwo mwuka ntiharimo gutitira, harimo umucyo. Tuzi gutandukanya icyiza n'ikibi, harimo imbaraga zo gushora mu murimo wo kwiyegurira Imana no gukangurira abantu kwiyegurira Imana. Harimo urukundo rwinshi rudaturutse ku gutomborana muri kakaweti. Harimo ibyishimo bitari uguhora useka, kuko na Yesu yahoranaga ibyishimo mu mutima, ariko ngo nta muntu wigeze amubona kwenkwenura. Ninde yababwiye ko guhora umuntu aseka? Ariko reka ngiye ikintu mbabwira, buriya mwari muzi yuko abantu nabonye bagerageza kumwenyura umwanya munini ni abarwayi bo mu mutwe. Waraseka tu, waba uhararaseka, yaba ari isazi itambutse agira gute araseka. Ibyishimo byacu ntago bipimirwa mu kuba umuntu agenda yanitse amenyo. Dufite ibyishimo mo imbere, nubwo umuntu w'inyuma yaba agoswe n'ibibazo n'ibigeragezo. Dufite kandi amahoro, nubwo abantu batureba bakabona dusa n'abenda gupfa, dutungisha benshi. Amahoro yacu abantu bajya baza kuyugama munsi, ariko batureba bakabona turi abanyabibazo. Nihuta, Satani nawe yaricaye aribaza ati ariko ubu nanjye nzabaho ntatanga umwuka? Abantu banjye nkeneye kubakorera fotokopi, nabo bakazaza baticara ngo bajye mu majunwe. Satani yaricaye ahimba ibinyoma yuko ku munsi wa Pentecost abantu bavuze indimi kandi zari zo mu ijuru. Ariko Bibiliya yo ivuga yuko ku munsi wa Pentecost havuzwe indimi zahe zo mu isi za kavukire. Ikinyejana cya 20 muri Amerika ahitwa Asusa, abantu baba Protestani bagiye mu muhanda, bamara igihe barimo gukora amateraniro, baribaza bati ni iki kizerekana ko tuje kuvugurura amadini ya giprotestani ya kirokore yayobye? Nakaye kantu gashya twakora kugira ngo tubakangure? Bari bafite abantu b'abahanga batangira kugenda bavuga ibintu abantu batumva. Abandi bantu basenga barabegera bati ibi bintu muvuga ni ibiki? Bati uru ni ururimi rwo mu ijuru, ni imbaraga y'Umwuka Wera turimo turavuga indimi zo mu ijuru. Ariko wagenda ukareba amateka y'i Roma, abapfumu b'i Roma mbere yuko Yesu avuka hari amoko atandukanye y'abapfumu, ariko hari abapfumu bapfumura bavuga ibizaba, bakakubwira n'ibyo waciyemo utibuka, ariko ngo bakabivuga bavuga ururimi udasanzwe uzi, ngo rwari ururimi bibwiraga ko baba barimo kuvugana n'ibigirwamana byabo bituye ahantu batazi. None umuntu arimo aravuga kacakarapati, umuntu akavuga ati Imana ni nziza, kacakarapati, Imana iravuze ngo ntago uzapfa. Ijambo rimwe risobanura ibintu bitandatu gute? Ubu bweskoro ntabwo Imana izakomeza kubwihanganira. Nshuti zanjye, nahindukije amaso ndeba rya tsinda ry'abantu bari bagipfukamye imbere ya ntebe y'ubwami. Ntibigeze bamenya ko Yesu iyo ntebe yayivuyeho. Satani yaraje ajya mu iruhande rwa ya ntebe, maze agerageza gukomeza gukora umurimo nk'uw'Imana. Bibiliya iravuga ngo ntibitangaje ko na Satani yigira marayika w'iki? Umucyo. Nabonye babandi bubura amaso bareba kuri ya ntebe ya cyami, maze barasenga bati
data duhe mwuka wawe. Ikosa aba bantu bari bakoze ni rimwe, ntago bagendanaga n'umwana w'intama aho ajya hose. Icyabaye ni iki rero? Nibwo Satani yabahumekeyemo umwuka mubi. Muri uwo mwuka hari harimo umucyo. Twebwe twahawe umucyo wo gusoma Bibiliya tukayimenya, ariko nabo bahawe umucyo wa Satani wo kuzaza hari ibintu babasha kubona abandi batagira gute, batareba. Ndetse n'imbaraga nyinshi zishobora no gutuma umuntu yikingirana mu rutare akamara iminsi 30 atarya nta kintu anywa, wazajya kumureba ukabona arakanuye ariko atapfuye. Nta muntu muzima ushobora gukora ibintu bano bantu b'abanyamadini barimo gukora ari muzima, ntibibaho. Satani arabanza akakwica imitekerereze, umubiri wawe akawinjira akawuhindura ukundi, ku buryo abadayimoni bajya mu muntu, umuntu akabana n'uducurama kandi akavuga ngo ni Imana yamutegetse kujyamo. Nyamara muri uwo mwuka ntabwo hari harimo urukundo nyakuri, ntabwo hari harimo ibyishimo n'amahoro. Umugambi wa Satani wari uwo gukomeza kubafatira mu gushukwa ndetse no gusubiza inyuma no kuriganya abana b'Imana. Ariko nshuti zanjye, amasaha yacu yanagiye, ndagira ngo ngire ikintu mbabwira gikomeye. Tujyane muri Yesaya. Amasaha yacu yagiye, reka dufungira aha. Yesaya 11. Yesaya igice cya 11. Wowe icyo ukeneye ni kimwe, ukeneye kumenya ngo ese ndi umunyamwuka. Niba utari umunyamwuka uzisanga mu banyamyuka. Uburwayi buzakujyana mu banyamyuka, ubukene buzakujyana mu banyamyuka. Rimwe uzisanga mu biganza by'abapfumu nk'uko Sawuli byagenze, kandi warigeze kurwanya abapfumu mu ndirimbo, ukabarwanyiriza ku ruhimbi cyangwa ukabarwanyiriza mu gusoma. Tugeze ahantu hakomeye mu ikorosi rikomeye ryo kwizirika ku cy'Imana yavuze. Tugeze ahantu amarangamutima dukwiye kuyafatisha feri, kwizera tukakuvomerera kugira ngo gukure. Tugeze ahantu tudakwiye kwita ku bwinshi bw'abantu n'amarangamutima yabo, ugahagarara mu cyimbo neza. N'uyu munsi amatsinda agiye gukomeza kuba abiri. Itsinda rimwe riri mu Byahishuwe 18. Ibyahishuwe 18 Bibiliya itubwira yuko muri Babuloni ariho harindirwa imyuka mibi yose n'ibisiga bihumanye kandi byangwa, kandi Babuloni hindutse icumbi ry'abaki, ry'abadayimoni n'imyuka mibi. Niyo mpamvu akantu kose bakita umwuka mubi. Itara rirazima ni umwuka mubi utambutse. Ikintu cyose kiraba, umuntu arimo aricara yagira akabazo kose bagahita bagahuza n'imyuka. Ejo bundi naganiriye n'umuntu ndamuzi neza, twarabanye kera. Arambwira ati nsigaye ndi umuganga. Umuganga wuhese ko mbizi kutiza? Ati oya, nsigaye mvurisha ibyaremwe. Sawa. Hari nje arambwira ati uzi urwego ngezeho? Tambwa ni uruhe? Tigiye nsigaye nirukana shitani nkoresheje ibyatsi. Uvanga ibiye, sinzi ibyatsi bitatu yambwiye ati birebaho wowe uzajya unzanira abakiriya. Kwirukana shitani ukoresheje iki? Ubu naho wabona hari abicaye ku byatsi, wabona hari ababyicayeho cyangwa abarimo kubirisha muri ino minsi. Nibajije byatwaye umwanya ungana iki kugira ngo abantu bahoze ari abadivanisiti babe basigaye bafite ibyatsi byirukana nde? Shitani. Iryo ni ikorosi mugiye gukata ribagoye, kuko abo bantu bose bahoze ari ababwiriza, bahoze ari abantu bafite icyo bamaze mu nzu y'Imana, kandi Satani agiye kubifashisha. Rimwe uzisanga utakagombye. Babuloni hindutse icumbi ry'abadayimoni, aharindirwa imyuka mibi. Nahana imyuka mibi ifungiranye kugira ngo itaza mu itorero risigaye ry'ukuri ry'Imana. Ariko kubera ko dufite abantu bajya i Babuloni bihishe,
tuzisanga dutangiye guhura n'ibitero by'abanyamyuka. Cyaratangiye, sigaye ujya gusenga ahantu kumva umuntu isengesha ararigumanye warisoje, kandi rero bahaye gusenga ukavuga uti nibyo nsabira abantu nanjye nisabira mu izina rya Yesu, agatangira ni koko Mana, wari wabivuze, ubu se Mana koko tuzabigenze gute koko ko icyaha itorero ryawe ripfuye nabi, ariko Yesu mwiza urahari n'ubundi turagufite, amena. Ubwo mwasoza isengesho kagiye ikintu mbabwira, umuntu wese wihisha akajya i Babuloni, umuntu wese uva mu kibaya akanyarukira hakurya, azaza agarukana ikimenyetso cyerekana aho yahoze. Mushaka ukuntu Imana igenderera ibitekerezo byanyu. Soza Yesaya 11. Umwuka ndimo gusaba Imana ngo ibampere uyu munsi, umwuka ndimo gusaba Imana ngo ibampere uri muri Yesaya 11 murongo wa 2. Ni umwuka wari muri Kristo Yesu, kandi uwo mwuka Yesaya yaweretswe arimo kuvuga ahanura ibyerekeye Shami wa Yesayi. Ni ibiki byagombaga gutuma Shami wa Yesayi agera ku musaruro? Nuhe mwuka wagombaga kuba muri Shami uzamufasha kumvira iby'Imana ishaka? Nuhe mwuka wera Shami yarakeneye kugira ngo azamenye gutandukanya icyiza n'ikibi? Uwo mwuka niwo mbasabira mu mugoroba w'isi. Umurongo wa 2, umwuka w'Uwiteka azaba kuri we, umwuka w'ubwenge, umwuka w'ubuhanga, umwuka wo kujya inama, umwuka w'imbaraga, n'umwuka wo kumenya Uwiteka n'uwo kumwubaha. Ngibi ibintu byari bigize umwuka wera Yesu yaragize gute? Yarafite. Niyo mpamvu yahuraga n'abigishwa yarababwiraga ngo mbahaye umwuka wanjye. Yabaga bahaye ububasha bw'ibyo bintu. Iyaba abadivantisite twabonaga ibi bintu, nta mudivantisite wakongera gucanganyukirwa. Umuntu ufite ubuhanga akaba afite n'ubwenge, umuntu ufite kumenya Imana akaba yiza akaba anayubaha, umuntu ufite imbaraga akaba yemera no kugirwa inama, uyu muntu aba ari ku rwego rukomeye. Imana ibaho umugisha, kandi Imana ikora ibidasanzwe. Ahubwo uyu ni umugoroba mwiza wo kuva mu bunyamyuka tugahinduka abanyamwuka. Uyu ni umwanya wo kubwira Imana ngo imare imirimo ya Satani mu buzima bwawe, kugira ngo ubwo umwuka w'Imana kuri bamwe arimo kugenda ava, ku bandi umwuka w'Imana arimo arabuzura. Uyu mugoroba wirinde ko umwuka w'Imana yakuvaho, ahubwo akira umwuka w'ijambo ry'Imana, akira inama ziva mu ijambo ryayo, biguha amahirwe yo kwakira n'umwuka wera. Muri uyu mugoroba nsoza, bishoboka ko haba hari umuntu uvuga ngo Mana, nagiye ncanganyukirwa, nagiye nca mu bintu bitandukanye bibi, ariko uyu mugoroba ndashaka yuko unyeza umutima, umwuka wera akagira icyo akora mu buzima bwanjye. Niba ufite icyo gitekerezo, ukaba wifuza guhindurirwa amateka n'ubuzima, ukaba ushaka ko umwuka wera yinjira muri wewe ngo akuzanire ibi bintu dusomye, ukaba wifuza guhinduka umunyamwuka, mwuka wera akanesha kamere iri muri wowe, tera intambwe uze dusenge. Nashaka bumwe tugiye gusoresha indirimbo ya 53, kandi mu gihe turimo kuyitegura, umuntu wifuza kwiyegurira Imana atera intambwe ze.